Love Story Inzira. Duherukana ndi kubabwira inkuru yanjye nkomeje kubabwira Love Story, uburyo nari ndimo kwita kuri wa murwayi kwa muganga. Ndangije twari tugeze aho nari ndimo kumubaza amazina yiwe, mubaza niba iwabo babazi ko ari mu bitaro. Natinze, reka dukomeze. Mu kusubiza amarira yatangiye kumubunga mu maso, ngaho nayumvira uko yasubije. Yarasubije mu magambo agira ati, Manzi, mushimiye ukuntu wakomeje kunyitaho kuva nakora impanuka kugera n'ubu. Ni ukuri warakoze pe, Imana yo mu ijuru aba ari izakumpembera, kuko ubwanjye ntacyo nabona nguhemba. Kugushimira sinavuga, ariko amagambo yashira, ariko ntihabura ijambo rimwe ryo kuvuga ko ngushimiye. Namwe igihe wenda muzahura n'ibyago, muzahura n'abatabara ngo atari byo mbifurije. Nanjye ndiko kumubwira ni Karabo, ibyo nakoze byose nabikoze nta zindi nyungu, sinari kubona uteraganwa n'amakuba ngo nanjye ngende, mbese nta mutima wa kimuntu nari kuba afite. Karabo nawe ati, Manzi, wanabaye ubwo nendaga gupfa, ubuzima bwanjye kuri ubu ni wowe mbukesha. Iyo utahaba ahanjye ntihaba hakibukwa, mba narapfuye, mbese ubugingo bwanjye buba bwarasibanganye. N'amatsiko menshi niko kumubaza mu magambo agira ati, none se Kara, mu rugo ni hehe? Nawe ntiyatinze kusubiza, yarambwiye ati, iwacu ni mu karere ka Muhanga. Twakomeje kuganira aho bigeze nko mu masaha ya 5:30. Ndamubaza ni, ese ko tumaze igihe kinini tuganira, iwanyu baba bazi ko uri hano mu bitaro? Karabona agahinda kenshi n'amarira menshi asa nk'uhungabanye, niyongera kuvuga. Nanjye aho narindi nahise ntangira kugira ubwoba bwinshi cyane, niko guhamagara muganga araza arafasha, tumusubiza ku gitanda cy'abarwayi, aho yamaze iminsi 2 yose ari muri koma atabasha kuvuga. Ushobora kuba wibaza uti, ese icyamuteye ihungabana ni iki? Wasanga ari amateka yanyuzemo yamuteye guhungabana, mbese nanjye sinzi uko byakurikiye. Gusa ariko mureke tuzahora ubutaha tumenye ibyaje gukurikira